intego zishobora guhoza ku nkeke cyangwa se nyine kuri pressure zikaba zatera umuntu kugira stress nyinshi zishobora kudutera umubabaro igihe tutazigezeho cyane cyane intego ari nyinshi cyangwa se nyine zidafite umushinga uhamye wo kuzigeraho icyo nicyo gituma rero abantu benshi batongera gushyiraho imyanzuro mishya y'umwaka ibizwi nka New Year's Resolutions bitewe n'uko ibya mbere batabigezeho biragoye gukomeza intego yo buri mwaka turushaho kudakabya za nzozi cyangwa se nyine ibyo twiyemeje gukora nanone biragorana cyane kugera ku ntego igihe tudafite uburyo bwiza bwo kuzishyiraho ndetse no kuzigeraho ndabasuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life ni mu gace kacyo twahariye iby'iterambere rya muntu personal development n'umutsi wa none tugiye kubagezaho uko wakwishyiriraho intego ndetse no kuzigeraho utagize stress nyinshi cyangwa se nyine bitaguteye kugira stress n'imihangayiko itandukanye niwe kusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi muhire psychologist by cuz reka mbaze babwire iki intego zimaze mu kugabanya stress ibintu bitera stress ni imikoranire y'ibyabaye mu buzima bwacu uko tubibona ndetse n'ibitekerezo bibyuka bishingiye kuri ibyo byose byabaye uburyo rero tubona izo ngorane ndetse n'amarangamutima yacu nibyo bitera igitutu mu mubiri bikaba byatuma umubiri nyine uhangayika kubera rero iyo mpamvu intego yo kugabanya stress igamije gutekereza neza kubikubangamira ibyo rero bituma duhindura amarangamutima ndetse n'uburyo bw'uko twakira ibintu bitubabaza indi ntego niyo kugabanya ibibazo duhura nabyo umunsi ku wundi izi ntego rero zombi zifite agaciro gakomeye kandi zikaba zikenera gutekerezwaho mbere hari akamaro k'intego mu kunezerwa mu buzima burya uburyo bwo kugira ubuzima bwishimye nabwo bufitanye isano ikomeye na stress n'uburyo bwo kwigenzura icyo ubushakashatsi buvuga mu gice cya positive psychology no gusobanukirwa ibintu bitera umuntu w'ibyishimo ndetse n'ubudahangarwa cyangwa se nyiri ubudaheranwa ku bibazo aho kwibanda gusa ku ngorane n'ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se ibindi bibazo byo mu buzima ubushakashatsi bwerekana ko hari intego zishobora kugerwaho zikaba zatuma umuntu arushaho kugira ibyishimo mutekano mu mutwe cyangwa se nyine kugira ubuzima bwiza ndetse no gutuma ubudahangarwa cyangwa se nyine ubudaheranwa bwiyongera hanyuma bikaba byagabanya stress zo mu buzima ubwo rero aho gushyira imbere intego zo kugabanya gusa stress gushyiraho n'intego zishimisha nabyo bishobora kuba inzira nziza yo kugabanya stress cyangwa se nyine imihangayiko yo mu buzima twakwibaza tute se ubundi n'intego zihe tugomba gushyiraho none ni gute twamenya intego zizadufasha cyane mu buzima akenshi buriya biterwa n'ibyo dukeneye cyangwa se nyine dushaka kugeraho ibyo ngibyo rero ni ibi bikurikira niba ufite stress ikabije ni byiza kwishyiriraho intego zo kugabanya ndetse no gucunga neza ibyagutera stress kugira ngo nibe byagutera iyo mihangayiko niba kandi wumva ufite stress cyangwa se imihangayiko isanzwe kandi nta kintu kidasanzwe kigushimisha mu buzima ni byiza gushyiraho intego zo kugabanya stress ndetse n'izindi zigamije kugera ku byishimo ndetse no kumva uhuze mu buzima kugira ngo iyo mihangayiko ube wayirengagiza ubundi buzima bukomeze intego rero izo ari zo zose dushyiraho zigomba kuba ziteye ku buryo zigabanya imihangayiko yo mu buzima ibyo ngibyo rero bivuze ko tugomba kuba tuzi intego zombi zizadufasha kugera ku rwego rwiza rw'ubuzima zimwe muri izo ntego rero twashyiraho ni izi zikurikira kunezerwa guhangana n'ibyadutera imihangayiko kugabanya ibintu biri mu buzima bwacu n'ubundi bishobora kudutera stress gushyira imbere ubudaheranwa ku bibazo ndetse n'imyitwarire igabanya stress nko gukora amasiporo ndetse n'ibindi bijye bitandukanye hari uburyo rero wakomeza kugera ku ntego ushobora kwiyemeza hari
ari intego z'igihe gito nko gutsinda ikizamini, kurangiza umushinga ku kazi cyangwa se nyine kubona umubano mwiza. Ariko nanone intego nyinshi zishobora kugufasha mu kugabanya stress cyangwa se nyine imihangayiko yo mu buzima ndetse no kugira ibyishimo. Izo ntego nta zindi ni iz'igihe kirekire. Izi ntego zirimo gukora siporo buri gihe, kubungabunga umubano wawe ndetse no gukora meditation buri munsi, mbese ni ya myitozo y'imituzo ituma umuntu arushaho gutekereza neza ndetse no kuruhuka. Nubwo intego z'igihe kirekire zishobora kugorana cyane, mbese kugora benshi kuba bazitangira cyangwa se nyine bazishyira mu bikorwa, ariko burya ziba zifite inyungu nyinshi kandi nizo zituma ubuzima burushaho kuba bwiza. Hari uburyo rero bwagufasha cyangwa se bwo gufasha umuntu kubaho neza mu gukomeza kugera ku ntego yiyemeza. Kandi nyine bimwe muri ibyo ngibyo harimo nko gushyiraho intego zikwiye, genda ufata intambwe ntoya zihamye, mbese ukora bike bike ushoboye. Harimo kandi kwishimira ibyo ugeraho cyangwa se nyine ibyo ugenda ugeraho kuri za ntego ugenda wiyemeza, ndetse yewe no kwemera amakosa nk'igice cy'urugendo. Ibi ngibi nyine ni ukubera ko muri urwo rugendo uzahura na byinshi, rimwe na rimwe wicira urubanza, wishinza amakosa, ariko nyine ntuzibwire ko ari ibintu n'ubundi bibaho mu rugendo kugira ngo bigufashe gukomeza udacitse intege. Kenshi abantu bava ku ntego zabo kuko bishyiriraho intego zikomeye cyane, bikaba byabagora kuzigeraho cyangwa se nyine intego zidahuye n'imibereho yabo. Ibi rero bituma batera intambwe nini mu ntangiriro zabo, bakibagirwa kwishimira ibyo bageraho cyangwa se nyine bagenda bageraho muri urwo rugendo. Kandi nyine iyo bakoze ikosa rimwe bahita babivamo burundu, kongera kugerageza bikaba byabagora. Ndimo ngana ku musozo. Kugera ku ntego mu buryo bw'ukuri nuko byatinda bituma uramba ku ntego, kandi nyine ugenda ugerageza ndetse ukagenda uzigeraho igihe gito gito, gahoro gahoro nyine, cyane ko banavuga ngo gahoro gahoro nyine ni rwo rugendo, kuko hari byinshi ugenda ugeraho. Fata rero umwanya wose utekereze ku ntego zawe, ujye wishimira intsinzi yawe kuko nyine ubu yikwiriye. Iki kiganiro kirabafasha cyane gutekereza neza ku buryo bwo gushyiraho ndetse no kugera ku ntego zitandukanye mu buryo bwiza kandi buhamye, kandi bikaba byatuma ugira ubuzima bwiza, ibyo ugenda utekereza gukora ukabigeraho ndetse yewe ntibikugore cyangwa se nyine ngo ucike intege muri urwo rugendo. Iki ni kiganiro Psychology for Better Life, ni mu gice tubagezaho iby'iterambere rya muntu, personal development. Niba wagikunze kura like, kura subscribe, kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana ndetse ujye uhita ubona ibyo dushyizeho tukibishyiraho mu ba mbere. Hanyuma ntiwibagirwe kudusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Hanyuma ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere ku by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire. Hanyuma ukeneye kugira uvugisha cyangwa se ukeneye kutuvugisha kugira ngo tubahuze cyangwa se tubahe iyo serivisi, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresi tuba twashyize aho munsi. Hanyuma ushobora no kutwandikira muri komenti ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo, naho tuzagusubiza rwose. Njye wakusagirije ibi byose rero kandi wowe bagezagaho, ndi Muhire Psychologist, naho utamukindi kiganiro. Ciao ciao.